Uma advice ngo you help in fact that niba na deal uranyinera ni wamire kutanyimika ni wanzinyisha utampa ibisha ni mili nka sanso kwangirika ish napfa for my family cars I love my family I love my people bari kundeba namwe ndabakunda man aho bajuri kuvuga bro cyaze nabasani barenza ariko nako bro nako nchona wagwara izo stories zabaye ryari ibyo ni byari ryari ereganye nako mbambize ibyo bintu man Point it, you go to Ukobje, which is a comment interview. What you think in Rwanda? Changani Jijia could go and tell you. Mr. Gero, Mr. Sketch, I could take a camera. Camera, Marika, you need a carpet. And I didn't scope you about TV. I couldn't even have a mustache. When I need a carpet, papa. The man's in the morning show, but I'm going to tell you what I want. Who would have paid watch and we could go to Giza? Umbus, I'll go by Zenfina and Dabaku with Rangingo Mimari. I hope when you move. Changweb Jiri, Changweb Chum. Cyangwa 20 buri mfite ngoma nka 200 izo bashaka ndaziba ukinyumwa kugira abantu abantu bakora mu bijyanye n'ubwiza kuko cyane cyane barabafasha cyane n'amasoso umugusa neza ko abavixe nibanyu namwe ubwanyu ikintu kimwe bavugaho nge ndishimira ko biri gutera imbere kuko mbere n'ibyari binahari none ubu ngubu mani bibafite n'amagara ameze gutya ameze fresh aba baby bakitabira media mukaza mukabishyigikira urabona ko biri kuri level nyine tu ndishimira ko biri gutera imbere nabo ni njewe nabo nyanyera makeup na beauty iyo ngiye gushutinga nta muntu uje nsiga ibintu gutya aya ariko ndishimira ko tuba dufite abakobwa basa neza muri video babyisize bari guci so turi hano kubishyigikira man this is the ini awards yabashinga iby'ubwiza bakora na makeup n'imisatsi byose ariko mu bahanzi cyangwa byanye na industry y'umuziki ikintu kitwa ngo awards nizibura awards njewe ajyano mu Rwanda aba awards z'abahanzi mu Rwanda haba awards z'abahanzi mu Rwanda na awards z'abahanzi z'abo yezi haba za the choices zose zageze bayo zitwa ngo iki za the choices zigeze za grand frère mu Rwanda haba awards z'abahanzi oya eh zarahabaga ntazi kibaho the choices no quiz the choice televizion se The choice award. Isango. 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 Iyo niyo goal yanje niyo target yanje. Nago nari nziko mu Rwanda haba award ari conditionye ndabimenye. Aba award. Ariko waravuze ngo niyo mpamvu utansanga muri za kisama. Yego se walahi. Sibyo se walahi. Zirahari. Walahi Igeze gutwara icyo bita Guinness. Njye mfite Guinness, njyewe mfite Guinness World Record. Gusa media uzi kuno media mu Rwanda mukora se. Mwebwe mwamamaze ibintu bibi. Iyo twakoze ibirenze bibi gute. Tamureba inyuma mugahindukira. Ariko nibwo buzima twahisemo. Tuzabaganza. Dukora ibyiza byinshi. Mu bihishe bikomeze bize hanze. Wa eh bro, buri kintu uragihisha ariko buriya ukuri at the end of the day byumva vuti. The truth never does what? Never die. Hanyuma is Kevin. Ndabakunda man. Mukomeze mushyigikire. Mudashaka mushyigikire mu Kinyarwanda. Murekere gutwika kuba hanze muba bro. Bizi ko mu rutwika mpaka tukamanuka man. Tugaraburiza. Gutwika kuba hanze ni gute? Gutwika kuba hanze ni gute? Nese ngenda shaka kubaza ikibazo. Hari umunsi njya numva munabembaza ngo mashana ntashaka kubivuga. Umunsi ribi mvuga ngo urabona ngo yishe gutya. Mwarasakuje. None se umunsi ribu yivuguruza. Nago mwabibonye. Nago ribu yavuze ngo that was like mwarabibonye ibyo ndi kuvuga. Ese kuki mutasakuje muvuga uti? Wabisakurije. Ikibazo none ni cyo. Oya. Nacyo ubwo ndikosora. Nakibazo oya nange. Namatapatukura badutambuka bafotora uwo murongo wa Jay Polly murahuze ko matapatukura
dutambuka bagira bate reba hari azirira niki hanyuma is Kevin navuga ko urumwe mu bantu batarebwa asanzwe bagaragaraho gusabana nka gutya yanyi nitangaza makuru cyangwa se ku bandi bantu bari bose ariko ngo njya ntwika usigaye ugaragara we bivuge neza nako ntwika umuntu muziki wanjye uzaba unaniwe kumvugira nzaba ureka cyangwa se nkore cyane kugira umvugire nako nzaza hano kubabeshya ngo nateye indango nze kugira iki kugira ntwike ibyo byo nabyo muzabona nako ntwika ndi bibonaho cyane ahubwo mugende mwumva umuziki njewe se umunebwe ninde babandi ni bandeze babandi se ni bande bavuge aze kugira guhisha abanyarwanda ibintu vuga ibintu neza njewe za umunebwe nkaruna urwo rugero warukuye umunebwe ninde uri kuvuga aho bajuri kuvuga bro cyaze na abasani barenze ariko nago bro nago nshona wagwara izo stories aba iryari ibyo ni iryari ereganye nago mba mbizi ibyo bintu man ibyo bintu by'abasani ariko ndabura yego semana sha ehehe ndacyari gutangira deja nta utanzina heza baje ni mwansiga muri imbere mparura inzira sinkukinira utankinira nkubitira uvuga bizima yiyunyuri ubuzahirima iyo nsubiri yubura bizira how do you say ngo you made me na session ni urandihira uma advice ngo you help in fact that niba nta dilu urankinira ni wa mire kutanyimika ni wazinyisha utampa ibishya ni mire nka sanso kwangirika ish napfa for my family cars I love my family I love my people bari kundeba namwe ndabakunda man imani bawo mugisha I'm a